ndagusengera Imana nguhesha umugisha mu izina rya Yesu kugira ngo uyu munsi ufate imbaraga, uyu munsi ubone buryo ki Imana ikora. Dushingiye ku ijambo ry'uyu munsi tubona ngo ibihe bya Eliya. Reka nkubwire ngo burya abatizera bajya batekereza ko urupfu ari iherezo. Niyo mpamvu iyo babona byabakomeranye, rimwe na rimwe afata umwanzuro wo kwiyakira, afata umwanzuro wo kwiyahura. Kubera iki? Kuko atekereza ngo urupfu ni iherezo. Ariko reka mbabwire ngo Imana ishimwe cyane kubw'uyu munsi twabashe guterana turi imbere y'Imana dufite ijambo ry'Imana. Ndagira ngo nkubwire ngo natwe abizera tujya tunyura mu bitugoye, ariko rero aho tubona ko biduhindukiye iherezo, burya ku Mana biba ari itangiriro kugira ngo Imana ize gukora, biba ari itangiriro kugira ngo Imana yigaragaze. Kubw'ibyo rero ikibazo ufite icyo ari cyo cyose, uburemere gifite ubwo ari bwo bwose, umenya ngo ibigaragara nk'iherezo imbere yawe ku Mana ni itangiriro ryo gukora. Imana ishimwe cyane kandi ni ukuri Imana ihabwa icyubahiro. Natwe abizera rero tujya tunyura mu bihe byo gucika intege, tujya tunyura mu bihe bitugoye, tujya tunyura mu bihe bituruhije, tujya tugera mu bihe bya Eliya. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo Eliya yari umuntu nkatwe. Bishatse kuvuga ngo Eliya nawe yacikaga intege, bishatse kuvuga ngo Eliya yashoboraga kwiheba, bishatse kuvuga ngo Eliya yashoboraga kugira agahinda ndetse yashoboraga kugira ubwoba, yashoboraga kurwara ubwoba, yashoboraga kurwara agahinda. Nubwo ari umuhanuzi uhagarariye ibitangaza, ariko nawe yashoboraga kugira ibihe bimugoye. Ibihe bya Eliya nuvuga ngo nta jambo rihagije wakoresha kugira ngo byumvikane uvuze ngo ibihe bikakaye bya Eliya, ibihe by'ibigeragezo bya Eliya, ibihe by'intambara bya Eliya, ibihe by'ibibazo bya Eliya. Mbese ni muri makeya ni ibihe bya Eliya. Byagenze bite rero? Intwari Eliya yarwanye urugamba iranesha ku musozi Karumeli. Yahanganye n'abahanuzi b'ibinyoma. Abahanuzi b'ibinyoma ni ukuvuga ngo ni abantu Yezebeli yari yaravanye mu gihugu cy'iwabo ubwo yaraje gushakana na Ahabu, azana n'abantu 850 kugira ngo baze gucengeza amatwara ya Bayali na Ashera, baze gucengeza, baje gutanga inyigisho zerekeranye no gusenga ibigirwamana. Icyo gihe rero ntabwo Eliya ari kubyihangana, yaravuze ati umva rero, niba mwibwira ko ibyo bigirwamana musenga muramya ari byo bifite imbaraga, mureke duhuriye ku musozi maze tubashe guhangana ariko mu buryo bw'umwuka, noneho turebe Imana nyamana. Icyo gihe byarangiye rero abahanuzi ba Bayali na Ashera batsinzwe, ndetse muri icyo kibaya bose bahasize agatwe. Ariko icyo gihe noneho ijambo ry'Imana riratubwira ku murongo wa mbere mu Bami ba mbere 19 ngo nuko Ahabu atekereza Yezebeli ibyo Eliya yakoze byose. Nuvuga ngo umwami Ahabu yagiye gutanga ikirego kwa Yezebeli. Ni igitangaza gikomeye cyane. Ndagusaba ngo uyu munsi utekereze buryo ki Yezebeli, wumve n'ikigero yari ariho, ikigero yari ariho ku buryo umwami ajya kumuregera. Ntabwo Yezebeli yari yoroshye. Sinzi ikibazo wigeze uhura mu buzima bwawe, icyo kibazo ugerageze ukibone nka Yezebeli. Sinzi n'ikibazo wenda waba ufite muri iki gihe cya none, ukibone nka Yezebeli. Aha baragenda amuha raporo, noneho amubwira buryo ki Eliya yicishije abo banyabinyoma inkota. Umurongo wa 2, Yezebeli ahera ko atuma intumwa kuri Eliya, aramubwira ati ubugingo bwawe nintabuhwanya n'ubwabo ejo nk'iki gihe Imana zizabimore ndetse bikabije. Yezebeli arahiga ati wowe Eliya, ejo nk'iki gihe nuzaba ugihumeka isi izamenye ko Yezebeli ntacyo maze. Ati isi izamenye ko Imana, ibigirwamana dushyira imbere nta kazi bishoboye. Ni igitangaza cyane. Ese kuko yaje kumwica? Ese kuko nuvuga ngo ijambo ry'Imana ni rizima. Yezebeli rero yahise kwica Eliya, ari ryo jambo ry'uyu munsi ritugaragariza ibibazo cyangwa se ibihe bya Eliya. Eliya yarakinagiye rero, yaragiye agwa agacuho, aragenda yicara munsi y'igiti cy'umurotemu. Yicara munsi y'igiti cy'umurotemu, nuvuga ngo yaragiye afata agahe ko gusenga, ko kubwira Imana. Ntabwo yagiye yicare gusa, oya, yaganiriye n'Imana. Reka mbabwire, iyo umaze kuganira n'Imana ukayereka ibikugoye, hari icyo Imana ikora.
kubera iki? Kuko Imana irabizi. Abanyeshuri muri hano murabizi, ibice bigize umuntu murabizi, murabyiga no mu ishuri. Nuvuga ngo umuntu agizwe n'umubiri, umuntu akagira n'umutima cyangwa se ibitekerezo imbamutima, n'umuntu akagira igice cyo mu buryo bw'umwuka. Ariko ni igitangaza cyane iyo ukomeze gusoma iki gice, ubwo Eliya yari afite agahinda yicaye munsi y'igiti, bigeze araryama arasinzira. Imana kuko yari yamaze kumva gusenga kwa Eliya, nubwo yisabiye gupfa, nubwo yibwiraga ko ari usigaye wenyine, Imana yohereje marayika kugira ngo marayika agende akemure n'ikibazo cy'umubiri. Kuko Eliya yari anashonje, Eliya yari ananiwe. Nuvuga ngo Eliya ntabwo yari afite ikibazo. Iyo umuntu, kubera ko umuntu agize ibice bimugize, iyo ufite ikibazo cyo mu buryo bw'umubiri gishaka kototera n'ikibazo cyo mu buryo bwo mu mutima n'ibitekerezo ndetse no mu buryo bw'ubugingo, ugasanga ibibazo byakubanye ingorabahizi. Burya niyo mpamvu Satani ajya kugerageza Yesu, yamuteze mu gihe Yesu umubiri wari unaniwe, mu gihe Yesu yari ashonje, mu gihe Yesu yari afite intege nkeya mu mubiri, noneho Satani amugabaho igitero cy'ibigeragezo. Ariko Imana ishimwe kuko Yesu yari afite ijambo ry'Imana muri we. Muri Matayo igice cya 4, Yesu yamuneshejeje ibyanditswe byera, yamuneshejeje ijambo ryo mu guteka kwa kane. Ni ngombwa ko tuba dufite ijambo ry'Imana kugira ngo tuneshe ibitugerageza. Hano rero umukozi w'Imana Eliya yari ashonje, yari afite intege nke mu bitekerezo, yari afite intege nke mu mubiri, yari afite intege nke no mu buryo bw'umwuka. Ariko Imana ishimwe cyane kuko Imana yohereje marayika. Umurongo wa 7, noneho marayika aramubwira ati byuka wongere urye. Birashoboka ko marayika yanamuganirije kugira ngo Eliya ibitekerezo bigaruke ku murongo. Birashoboka ko marayika yanamwibukije yuko bari abahanuzi b'ibinyoma 850 nabo bari bakomeye kurusha Yezebeli. Gusa Bibiliya itubwira yuko marayika yarakomeje aramugaburira, aramuhata, aramwongera, avuga ati erega urugendo ni rurerure, urugendo rwo kujya ku musozi Horebu. Imana ishimwe cyane, ku musozi Horebu. Reka mbabwire ngo Imana rero yohereje marayika, kandi umurimo marayika yakoze wabaye igisubizo cyo kugira ngo Eliya agende urugendo rw'iminsi 40 n'amajoro 40 atongeye gucika intege, kugeza ubwo yageze ku musozi Horebu, umusozi wo gufata imbaraga, umusozi w'Imana, umusozi wo gufata isezerano, umusozi wo gufata icyerekezo. Reka mbabwire ngo nubwo Yezebeli yaba ahari, nubwo yagaragara nka Yezebeli, nubwo yagaragara nk'ibibazo, nubwo ryaba ari isomo rikomeye ryo mu ishuri, nubwo byaba ari ikibazo cyo mu kazi, nubwo byaba ari ikibazo cyo mu mibanire hagati yawe n'undi, ndayambuye hari isaha y'Imana. Isaha y'Imana ni umusozi Horebu. Imana ishimwe cyane. Ubwo rero yarageze ku musozi Horebu, reka mbabwire ngo uyu munsi ku cyumweru umenye ngo ntabwo ari iherezo. Ikibazo ufite ntabwo ari iherezo. Icyifuzo wasengeye igihe kirekire umenye ngo ntabwo ari iherezo. Kubera iki? Kubera umusozi Horebu. Imana yaramubwiye, Eliya yabwiye Imana atumva rero nijye sigaye jyenyine. Bigaragara ko Eliya yari ari gutanga amakuru ati nijye sigaye jyenyine, ariko Imana yaramushubije iti oya, ahubwo nisigarije abandi 7,000 batigeze bapfukamira Bayali habe no kuyiramya. Imana ishimwe cyane. Mu gihe Eliya yumvaga ko asigaye wenyine, ahubwo Imana yamubwiye iti hari abandi 7,000 niba udafite amakuru. Ikindi kandi reka nkubwire ngo uwo mwami ugwagurukiye ngiye kumuvanaho. Ntabwo ari ibyo gusa, Imana yamubwiye iti umva rero genda ushake Elisa, ntabwo uzongera kugenda uri wenyine kuva uyu munsi. Usibye aho ngaho 7,000, usibye ko ngiye kuvanaho Ahabu, reka nkubwire genda ushake Elisa, mugendane mukorane umurimo bahamagara. Imana ishimwe cyane. Ku musozi Horebu ni ijambo ry'ibyiringiro, ni igisubizo kigaragaza ko ntabwo ari iherezo. Abantu bamwe bibwira ko Yosefu byamurangiranye, ariko uzi kugira ngo ugurishwe n'abavandimwe bakujyane mu gihugu cy'amahanga utazi, igihugu gikomeye mu rwego rw'isi nka Egiputa, ariko byamubereye itike yo kwinjira muri Egiputa adasabye na visa. Imana ishimwe cyane. Kubarebaga Yosefu bagiraga ngo byarangiye, bari no kumubika rwose. Ngira ngo ise Yakobo yagize koko Yosefu yarapfuye. Ari Yakobo tuzamuganiriza nitugera mu ijuru atubwira uko yumvaga ameze, ariko burya ntabwo byari iherezo kuri Yosefu, ahubwo byari itangiriro. Abarebaga Mose akinagira ahunga bari kugira ngo ibya Mose byarangiye.
ubwo yasohotse ibwami byarangiye ibya Mose, ariko byari itangiriro. Mose aragenda ajya kubona igihuru cyaka umuriro ntigikongoke, Imana iramuganiriza imuha misiyo. Ntabwo byari iherezo rero. Abari kureba Abisirayeli mu butayu bazenguruka bari kugira ngo noneho Imana ntabwo ishoboye kubageza i Kanani, ariko ntabwo byari iherezo, byari itangiriro ryo gukora kw'Imana. Abari kureba Sitefano bamutera amabuye mu gihe cy'itorero rya mbere bari kugira ngo urupfu rwa Yosefu ni iherezo, ariko ryari itangiriro. Umwami Yesu Kristo arahaguruka ku ntebe ngo amwakire. Imana ishimwe cyane. Sitefano bamutera amabuye ntabwo byari iherezo, ahubwo ryari itangiriro ryo kugaragaza buryo ki Imana ikora. Imana ishimwe cyane rero, kandi ni ukuri Imana yahabwa icyubahiro. Kubw'ibyo rero Eliya, Yezebeli ubwo yaramuhagurukiye ntabwo byari iherezo. Ibibazo bya Eliya ibihe bya Eliya ntabwo byari iherezo, ahubwo byari ibihe bigaragaza ko Imana ije gukora ibitangaza. Hariho rero umuteguro w'Imana. Uyu munsi tumenye ngo hari umuteguro w'Imana. Icya mbere ni uko aho imbaraga zawe zirangirira niho imbaraga z'Imana zitangirira gukora. Abisirayeli mu buretwa, Abisirayeli mu bunyage, Abisirayeli mu bukoroni byagaragaga nk'iherezo, ariko niho imbaraga z'Imana zatangiraga gukora. Niwumva unaniwe, niwumva washonje, Dawidi we ubwo yasonzaga yaravugaga ati Uwiteka niwe mwungeri wanjye, ntacyo nzakenera, nta nubwo ndabona umukiranutsi areswe cyangwa ngo urubyaro rwe rusabirize ibyo kurya. Nuvuga ngo Dawidi gusonza yarasonzaga, ariko ntabwo yigeraga avuga ati ndashonje, yaravuga ati ndahaze, kuko Imana ni igitare kinkingira. Kubw'ibyo rero uyu munsi umenye ngo aho imbaraga zawe zirangirira niho imbaraga z'Imana zitangirira gukora. Reka nkubwire ngo n'urupfu narwo ntabwo ari iherezo. Abizera bene data mbabwire ngo urupfu narwo ntabwo ari iherezo, ahubwo ni itangiriro ry'ibitangaza by'Imana. Niyo mpamvu Lazaro ubwo yari yapfuye, Yesu Kristo yaravuze ati umva rero uyu nguyu ariho kandi ni muzima, Lazaro sohoka. Kubera iki? Kuko Imana ni ukwizera kwacu. Twizera ko nyuma y'urupfu hari ubugingo bw'iteka. Imana ishimwe cyane. Kubw'ibyo rero ntihazagire ukubeshya ngo biracitse. Oya, ntabwo byacitse. Ijambo biracitse nuryumva mu matwi yawe ujye wirya icyara uvuga uti Imana ije gukora. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Icya kabiri rero ku muteguro w'Imana nuko abana b'Imana burya Imana ibohereza marayika. Twabibonye mu gihe cya Eliya ngo nuko Imana yohereza marayika aramukomanga ati byuka urye. Eliya ararya, arongera agacuho araryama munsi y'igiti. Marayika aragaruka byuka urye. Reka mbabwire ijambo ry'Imana mu Baheburayo igice cya mbere umurongo wa 14 hatwereka ko Imana ikohereza marayika ngo agukorere. Akora iki? Yakira ibyifuzo usengera abijyane ku Mana, azana ibisubizo. Marayika akora iki? Akurinde. Ntabwo tumubona n'amaso, ariko marayika agendana natwe. Imana ishimwe cyane. Ku bana b'Imana, Imana ihabwa icyubahiro. Hariho umuteguro w'Imana. Icya gatatu nuko hari isaha y'Imana yaguteguriye. Hari isaha y'Imana yateguriye urubyaro rwawe. Hari isaha Imana yateguye kubw'urubyaro rw'urubyaro rwawe. Imana ishimwe cyane. Kubera iki? Kuko ku gihe cya Eliya hari abakozi b'Imana. Obadiya yari yarahishe 100, bamwe 50 hariya, abandi 50 hariya, akajya bita akabakenura akabagaburira. Hari abandi 7,000 Imana yari yarateguye, yari yaratoranyije, yari yarisigarije. Reka ku cyumweru gitaha tuzagaruke ku ijambo ab'Imana yisigarije muri Yesaya igice cya 6. Tuzareba buryo ki Imana hari uburyo ijyana abantu bayo kure, hari n'uburyo ibagarura. Abo ni ab'Imana yisigarije. Uyu munsi rero umenye ngo hari isaha y'Imana yo gutabarwa. Ntabwo byari iherezo rero, ahubwo Imana yari yamaze kumutegurira Elisa kugira ngo n'ubundi babashe gukorana umurimo. Iherezo ryawe rero umenye ngo ni itangiriro ry'Imana. Burya abahinzi babizi neza, niyo mpamvu bategura imbuto nziza cyane, akaba ariyo bagenda bagashyira mu gitaka. Ya mbuto nziza y'umuhinzi irakura ikavamo igiti, kikagaba amashami, kikaba inganzamarumbo.
haleluya. Kubera iki? Kuko hari isaha y'Imana yo gutabarwa. Ab'isi rero ntabwo bashobora gusobanukirwa, ariko Imana ishimwe kuri mwebwe abizera. Imana ishimwe kuko byibuze urabyumva kandi urabisobanukiwe yuko ibihe bya Eliya byagaragaraga nk'aho bikomeye, yari isaha y'Imana yo kwigaragaza. Ntabwo Yezebeli yigeze akoze ukuboko kuri Eliya, ntabwo yigeze amwica nk'uko yari yagambiriye, ahubwo Imana yasohoje ugusohoza kwayo no gushaka kwayo, maze ivana Ahabu mu nzira, yimikamwo undi mwami wagombaga kumwumvira. Imana ishimwe cyane. Umwanzuro rero w'ijambo ry'uyu munsi ni ukugira ngo twishingikirize ku isezerano ryo ku musozi Horebu. Nawe ushaka umusozi Horebu, niyo haba ari mu cyumba cyawe, niyo wazamuka umusozi, ariko wumve ko ugomba kwakira ijambo ry'inkomezi, ijambo ry'Imana, kandi ijambo ritanga icyerekezo. Haracyari isaha y'Imana rero, kandi Imana iri kumwe nawe, Imana iri kumwe nanjye, Imana iri kumwe natwe, kandi Imana idufitiye umugambi mwiza. Dusenga Imana. Uwiteka Mana, mu izina rya Yesu turagushima kuko uri Imana itanga amahirwe ya kabiri, uri Imana ishyira icyerekezo ndetse ukadukomeza iyo twahuye n'ibitugoye. Eliya byari bimuruhije ndetse yumvaga ko ibye byarangiye, ariko Uwiteka Mana warahabaye, wohereza marayika, wamuhaye ijambo, wamuhaye igisubizo, waramurwaniriye, ndetse mwami wahagurukije abo kugendana nawe. Natwe uduhagurukiza abo dukorana umurimo wo kugira ngo twagure ubwami bwawe. Habwa icyubahiro kubw'isezerano n'ijambo rihumuriza, ni mu izina rya Yesu Kristo uhereye none no kugeza iteka ryose. Amen.